ndashaka kukubaza ngiye. Ngiye ku kazi wanyu ndakerewe. Turavugana mu kanya nimugoroba. Mu kanya se ryari? Nimbuye ku kazi. Suko buri munsi se mumbwira. Mama, ngiye wamfasha. Ndakerewe. Ndaje ndakerewe. Se wajya uva no mu nzira ukajya akazi nako kagiye kuzanirwa ntambi rwose sinyiruhuka sinyigira cyamenya n'uyu muto usigaye ndyahaye ariko kabitera cyayo sawa. Halo Nizabite patron. Ni sawa boss. Akazi se business biragenda. Bana biragenda nta kibazo. Nta kibazo bose umuntu aba ari kwakira abakiriya. Shaho ngo nanjye ndabona biri kugenda nabi kuri njyewe rwose. Ndabona bigenda nabi kuri njye ubwo nari nkwamagaye ngira ngo mubaze twa dufaranga. Amafaranga ndaza kuyakoherereza nta kibazo. Si kuri ya kode? Ndabonaho make ashoboka ntabwo nasahura iduka ngo risigare ryera gusa. Ntabwo ndi kuvugana n'umuntu hano. Umuntu hano hari umwana bari kunsakuriza kandi ndi gushaka aya mafaranga y'ishuri yiwe. Mwana sawa kubaza ibiki? Bana sinyora n'akanya rwose ko kugira ngo ngere no mu rugo nganire nabo. Igihe baba banyeneye kandi nkabura kanya na nyina n'iki bose nuko. Nanjye byase bisa nkaho wagira ngo umutungo mwimazeho. Oya humura ndaza kukohereza make. Ugerageze rwose. Ndaza kukohereza make. Funga intunzi. Ndaza kukohereza make nta kibazo wongereho. Iko bimeze rwose ugomba kundebera. Yego. Mu mwanya ndaza kuguhamagara nigera ku kazi nguhe make. Ariko hari abantu ngiye kubanza guca kureba imari. Nubona ninze ntugire ikibazo ndaza gukoreza nani mugoroba. Yego. Sawa. Bazindukiye mu mibare. Meze nabi ndimo ndarebe. Mufashe tugire vuba tujye mu kazi. Ariko nsa n'uwabishoje n'ubundi. Nsa n'uwabishoje. Katurebe. None se ufite gahunda ki uyu munsi? Ndashaka gukora imibare. Uriya amafaranga ukuye ku kazi kawe umena njye kongeramo ari urebe niba harasigara ariko ntuyimareho n'ayo mafaranga kugira ngo ukadasigara gusa. Amafaranga ntayo naguha. Kubera iki se? Ntabwo nagwanye mfitiye imibare myinshi. Hari ibintu byinshi nkeneye kurangura kandi
kereka turebye nk'ejo wenda hari umuntu nafikiye ejo bundi amavuta ya miliyoni 6 nibura umuhaye 5 imwishyure iminsi ndabajya kugarura nawe usubizemo ndetse ntabwo wamubwira akarindira yarindira ejo yana maze mbimubwira mu nimugorana bimubwiraga mbwira ko ndi kugira rero biri bukunde rwose ufite nka zingahe nazo ni make mfite 500 byonyine 500 ibyumweru bingaho ucuruza nta kintu ma uziko ngiye nzishyura ngana nakwandika ndacuruza nkarangura nari mufitiye miliyoni 6 nibura abamuhaye 5 nese urabona iriya duka ririmo ubusa none se ubona ririmo ubusa n'iriya duka amafaranga uvuga wampaye narayaranguje nukuvuga ngo rero aya ngaya niyo mfite nese ryanje bari abakiriya ko nabo ko mbona babashaka kugira ngo bahe amafaranga nabo bajye kurangura banza urajya ngo nyibagaho se reba yuma ayo nkubwiye nayo ngayo urumva dore ngaya kandi ntugiye ngayo nako yamye nta kundi ndareba ko najya kuri banki ifata ariyo ako konte ntuyividure nawe no kuri iriya yawe ariko ndafataho make kuri iriya konti yawe genda wongeranya ayo ngayo ariko ubwo umenye yuko uba unkomye mu nkokora nanjye gahunda zibari nyinshi ndaje nanamuhamagara mubwire ayo ngiye gukuramo naguhaye angaya ntuyagize uretse konesha umutwe urambaza iby'ubundi turebe dukuremo ayo mpaye nasigaye turebe ayo uzamu hanyuma rero maka gakarita nce kuri konti yawe nkureho ariya make no kuyanjye nkureho nongeranye aya ngaya twishyure uriya muntu sibyo sakoshi yanjye iri hese ubu ntabwo usize mu cyumba kakarita kera hariho angahe se kagenda ubu turasubira ariko utahe kare uzi na telefone se bya bizinesi biba bimeze nabi mu mutwe ubwo wari kugera hirya ukanyabiza ngo nkuzaniye telefone dore ko nanjye nakugura nese ko yakugisha yakugisha ndavuga n'iki na mama kwe ko nashaka kuvugana nawe ntabwo rero nakundi nyine wanyoherejeho ushaka iki nyine nshaka kuvugisha hari ibintu byo ku ishuri nyine bavuze ko tuzanazana n'ababyeyi ababyeyi si ubwo naboneka nta mwanya mfite uzi ko ngiye kurangiza kwiga nta n'umwe muri mwe wari wansura muhora ngungoma gufata mbese ushaka iki ushaka amafaranga amafaranga se amafaranga njye niyo nshaka none se ushaka iki njyewe ndashaka ko muza ku ishuri mba ndi muri gahunda zo kugushakira minerivare ngushakira ibigutunga ngushakira nta mwanya mba mfite papa bagucitse umureba none nyinshi uje gutesha umutwe bwayibaze papa ngo ujya kureba nyoko mwanjye ntabwo ibyo bintu ngiye mba ndimo ndabyumva biseri nta gahunda mfite rwose gahunda ugomba kuyigira ihangane basi tuze kuvugana ntashye ibyo bintu si byo mwaka utangira mumbwira ihangane tuze kuvugana ntashye ihangane turaza kuvugana ntashye rwose wo mwana ndataha kare nguhe umwanya sibyo ahubwo urashaka iki nkugurire iki nyese nicyo utanguriye nyine mbwira ikintu mbwira akantu ushaka nonaho ubundi turaza kuvugana nimugoroba njye si nyine njye ko nje gutambutsa ubutumwa ku ishuri baduhaye bavuze ko bashaka ababyeyi sinzi ngo inama ngo bafite kuwa gatandatu kanze ndaza kubitekerezaho ngo birarangirira hano wicaye ntabwo birangira humura mwana wanjye ntabwo birangira sibyo ntabwo mba kubyizera erega ntabwo ari ukwanga kukumva mwana wanjye urabona umuntu yarasaze imibare iba yabaye imibare bizinesi ziba zasarishije abantu ubwo rero rwose nawe humura nimugoroba ninza ndaguha umwanya tuganire bihagije sibyo njye rwose njye ntabwo nise ushaka iki nyine njye ndashaka reba uzi ubu ngubu tutayibuka no kuganira nakubwiye ko tuganire nimugoroba nari ndwaye sibyo ukazajya muza mucaho ngo umeze ute
ukayatongera ukigendera papa azangomeza ute basi mbabarira ubyirengagize nimugoroba neza turaganira sibyo n'isezerano isezerano ahubwo nkugurira gake kandi binatangiye kwanza nta nungo akira ikiruza kureba ikintu ugura ariko tuze gahunda ninjye nawe sibyo nimugoroba sawa sawa injira harakinguye ni karibu style muraho Amahoro. namahoro Natwe amakuru meza. meze mutese Turashima Imana. yego ntabwo nabamenya ariko Nitwa Rumuri. yego Ndi umwarimu w'umuhungu wanyu witwa Aime. niwe mwarimu wa Aime Yego. jewe najyaga ngira amatsiko yo kuzamenya umwarimu umwigisha kubera akazi kenshi ntakundaga kuboneka ariko nari mbifite muri gahunda yo kuzaza kumureba areba n'umutica umwigisha tukagira n'ibyo tuganira Okay, ni byiza cyane. Buriya ni nacyo cyari kinzanye. ese nicyo cyari kikuzanye Yego. yewe reka papa Aime papa Aime Karame. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Mama Aime. Mushyize se ko ntawe umenya. Ariko biratangaje kuba mutari kumenya kandi maze igihe kinini nigisha umwana wanyu. Nitwa Rumuri, ndi umwarimu w'umwana wanyu Aime. Niwe umwigisha? Yego. Najyaga ngira amatsiko y'umuntu umwigisha. Mwaramutse ariko. Mwaramutse neza. Mwize mutese. Ni amahoro. Mwebwe. Turaho natwe. None se kutuzindukiye Aime ni amahoro ku ishuri? Ariga neza? Ahubwo nari nzanywe no kubabwira ibijyanye n'imyigire y'umwana wanyu Aime. Ni nacyo cyari kinzanye aha ngaha. Gusa reka nzana agatebe noneho twicaye umbwire uko bimeze. Nta kibazo. Ngaho dutekerereza imyigire ya Aime. Ni ukuvuga ngo rero Aime amakuru yiwe bijyanye n'imyigire yo ku ishuri, umwana wanyu Aime ni ukuvuga rimwe yitwara neza, ukabona biri kugenda neza, rimwe ukabona yatsinze, ubundi amanota yamanutse. Bituruka ku kise kumanuka? Nimumwigisha? Ubu nanjye icyo kintu cyakinzanye hano kugira ngo ngire icyo mbabwiraho namwe mufate umwanzuro bitewe n'uko mubona hari igihe ikibazo kiba gituruka ku babyeyi. Aime ni umwana w'umuhanga ugereranyije pe, gusa ukabona ko rimwe na rimwe hari amanuka ku manota bitewe wenda na sosiyete sinzi cyangwa no mu rugo. None se minerivare ko tuyitanga umwana asubira inyuma gute? ni gute wanyumvisha ukuntu umwana atsindwa mu ishuri kandi buri kimwe cyose aba yakibonye? Minerivare iba yabonetse, arija de poche tuba twayimuhaye, nta kibazo kindi, ibibazo byose ibikoresho byose musaba by'ishuri turabibaha,
ni gute mutabasha gukurikirana umwana mukaza mubwira umubyeyi ngo umwana ngo aratsindwa ngo ntagira gute, kandi tuba twakoresheje ko dushoboye kugira ngo twuzuze ibyo mudusaba, ku kimwe mutuzuza ibyo tubasaba nk'ababyeyi. ubundi se simwe muba mushinzwe uburezi bw'abana? Yego nibyo, ibyo byose muba mwabyubahirije pe, minerivare y'umwana ikaboneka kandi ku gihe. Ariko si ibyo gusa bigaragaza uburere bw'umwana. Reba nk'ubu ngubu ku ishuri, yaba abayobozi yaba abandi banyeshuri, nta muntu n'umwe uzi ababyeyi ba Aimé. badushakaho iki se amafaranga tubaha? Umva nkubwire wa mubyeyi, sibyo mama Aimé? Ni ukuvuga ngo umwana aba akenewe nabwo kuza gusurwa ku ishuri, akareba imyigire y'umwana imeze gute, kuko ibyo ngibyo bifasha n'umwana gukomeza kwiga neza mu buzima. Ku ishuri se ntibarya ntibabatekera? Yego nibyo, bararya bakanywa ku gihe bakiga, ariko n'umubyeyi aba akenewe ku ishuri kugira ngo umwana yige neza kurushaho. Gukora iki se ku ishuri? Yariye, minerivare yayibonye, ku ishuri bamugaburiye. Nkuko natangiye mbikubwira, ya manota amanuka aba yibaza ukuntu abandi babyeyi baza gusura abandi bana, ariko we nawe umubyeyi n'umwe, nawe papa cyangwa mama. Ibyo ngibyo bikamutera ikibazo no kwibaza ku ishuri, bituma rero umwana yiga nabi. Abo ni ababyeyi baba bafite umwanya, twebwe tuba turi mu bucuruzi. Umva papa Aimé, nta mwanya dufite wo kujya ku ishuri, tuba turi kubashakira. Ntabwo waburira umwana wawe iminota nka 30 yo kuza kumusura ku ishuri, ntabwo wayibura. Mba nakiriye abakiriya benshi reka iminota 30. Nyamara wakumva, reka nkubwire, iminota 30 bihagije ukaza ukagera ku ishuri ukagaruka mu kazi kawe, kuko nako kazi ukora niko gatuma n'ubundi iyo minerivare iboneka. Ariko nanone wite ku buzima bw'umwana wawe kurusha ibindi byose. Icyo kintu basi turacyumvikana. Ubuzima ndamugaburira, nta kibazo ahora nacyo. Na mama we namushakiye business yiwe, tuhuriza hamwe umwana nta kibazo agira. Kubyo ndimo ndavuga, wowe ufite ikihe gitekerezo kubyo ndi kuvuga? Ibintu ndi kuvuga biri kumvikana wenda kuri side yawe, uri kubasha kubyumva. Umwana abakeneye uburere bw'umubyeyi, kuko iyo minerivare koko mu mwayitangiye kugira. Ndabyumva ibyo uvuga nibyo. Bivuga nibyo, buryo uburere bw'umwana nibwo bwa mbere bwo gushyirwa mbere. Turaza kubiganiraho ariko na papa Aimé tuze kubifatira umwanzuro. Yego. Ntabwo bizongera. Ni ukuvuga ngo iki kibazo cyarageze mu buyobozi bukuru, kubera ko noherejwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo. Nguzane gukora iki? Niwe wanyohereje kubabwira icyo kibazo kijyanye n'umwana wanyu. Mukeneye kujya muza kumusura mukareba imyigire yiwe. Atoroka si ikigo basi? Ako papa Aimé jya wumvika. Ibyo ntabwo nabivuze. Ntabwo ibyo bari kugusobanurira uko. Ibyo ntabwo nabivuze. Njyewe yatangiye byumbwira ndabyumva. Yego. Ndabyumva. Wumve bikise. Minerivare nyitangira ku gihe, mu rugo hanarya ibiryo byiza, ku ishuri barabatekera. Ikihe kibazo agira ku ishuri? Ntatoroka ngo uje kumundegera. None ikihe kibazo agira ku ishuri kindi ni iki? Ku kijyanye no gutoroka icyo kintu ntabwo nakivuze. None njyewe nakomanze ku kintu kijyanye n'iki? No kuba agira amanota meza rimwe, ubundi akazagira amanota mabi bitewe nuko ashobora kuba abona ababyeyi b'abandi banyeshuri baza kubasura, ariko we atabona ababyeyi baza. Kutagira amanota meza rimwe mutabigisha. Kuko umubyeyi nawe aba agomba kuza ku ishuri agasura umwana we kuko bimufasha mu myigire myiza. Icyo kintu nicyo naje gusobanura. Ariko njyewe nk'akazi ndimo mushakira ubuzima bw'ejo hazaza ngiye kumusura ku ishuri. None se njyewe iyo umuhaye borodero ngo azane ku ishuri, hayibashyikiriza se? Hari ikibazo kibaho? Arayidushyikiriza pe. Amafaranga minerivare iraboneka neza ku gihe. None gusa ikibazo cyari kinzanye hano ngaha, ndakeka Aimé wacyumvishe, kandi nawe wacyumvishe. Nacyumvishe cyo ubwo butumwa ni cy'amanota make mutigisha. Ubwo nibwo butumwa nari mbafitiye. Ngiye kubera akazi kenshi mba mfite n'ubundi mba ngomba kujya kwita ku bandi banyeshuri, dore batangiye no kumamagara. Ni ukuvuga ngo musigare mubitekerezaho, noneho ubwo naho ubutaha kugira ngo dukomeze dukurikirane imyigire y'umunyeshuri. Ahubwo nadatsinda nzamwimura kuri kiriya kigo. Sawa, murakoze kandi musigara mu ngomba kujya mukurikira. Yego sawa. None se madame koko uzabifata no gushyira mu bikorwa byo ku kigo badusaba.
ibiki si ibiki nukongera umwanya wo kwita ku mwana tukajya tumusura jya umwitaho rero nta mwanya nawe nyine akibazo biragwira kuki ugomba kujya uza ugahagarika ibikorwa byawe ngahagarika ibyanjye tugafata umwanya tukajya gusura umwana njye nkinga byonyine no kuba umwana tubona ku ishuri bizamuha imbaraga zo kumva yuko tumutekereza bituma akora neza kubera yuko azajya akora atekanye sibyo bitekerezaho nawe wumva ibyo bintu kuva yatangira kuri kiriya kigo twari twajyayo bimeze bite se mani? Iminsi myinshi mani kuva twava ku ishuri baza ko aribwo twongeye guhura. Twagiye ukabura mani ugakwama bipe. Bari mu rugo tu. Mani ntabwo wabinkora. Uri mu rugo wicaye gutya tuje upowe tu. Bari mu rugo no kuryama. Kaho mbyutse mera baraho. Mani bro. Mera wari mu rugo? Abahari. Ari mu rugo? Iyi minsi nta mukozi uhari nanjye gukora bari gakeya mba niryamiye. Mani ubu mama wawe ajya mu gikoni agateka? Ndamufasha mani ndamufasha. Wowe se? Ndamufasha. Tangaje. Uzi ko ngewe uretse kurya ibyo abakozi batetse byaba byo hanze nakina biheruka. Niyo bazi no guteka simbizi. Ubwo ese bakabyemera se? Bahane babyemera se? Mu rugo. Mani ngewe n'ubwiza ukuri ntakubeshya. Ngo bashize iminsi 2 bagiye. Bazagaruka nka nyuma wenda y'icyumweru nta n'uwamenya n'ukwezi bakumara. Hano ubundi twebwe twibereyeho muri business. No ni business ishuri. Business ishuri ngo mu rugo mani bya byo kuvanga ngo waganiriye mutaganiriye naso ngo namenye icyo yasize avuze. Yewe. Yaho ubwo banza nta na kimwe nzamenya. Se ko numva bagutereranye. Man bro nyene niyo life mbaye nyine narabimenyereye. Ibaza mani wewe ngikora cyangwa ibyo byamukecuru nge sine namuzi suko kubeshya. Uretse kubona byuka nyura hanga muzeya canga. Man bro. Ntabwo byoroshye mwana ntabwo byoroshye. None se mani ntabwo sorry ka. Warambwiye? Ntabwo mucyakira abashyitsi. Ugiye banje ngo ni fab man bro. Uzi nk'igihe duherukira uzi igihe mperukira kumva iryo jambo go kwakira umuntu. Nese reba nk'ubu sibyo iyi nzu uzi igihe iherukiramo ikintu cyitwa ikiryo. Mama kigenda umukozi nahise mwirukana. Nese manu bayeho. Uretse nyine wumva mama kigenda umukozi nahise mwirukana sibyo imfunguzo n'igihe uzifitiye ndafunga ngafungura igihe nshakiye nabo bafite zabyo baje barafunga bagafungurira igihe bashakiye urumva ubiyo nshaka kurya neze ko baramaye ibifaranga nawe maze iki ndazamuka nkagiye ngajya kwigurira ibirahaye imireti y'amasambusa ibintu nk'irira ibyo kunywa nabyo ubwo ngubwo mu ibyo mbonye neza ubwo mwana ko kwakira abaje uroni inzu se nde wateka mwana ndikubwira ko nabo mubwe n'abatajya ateka none nge se nabo nabyigishijwe nande n'umukozi se ntabwo bibo ubwo rero mwana nyihanganira ahubwo tukivuga ibyo nyine utuntu nk'utwara umuci wanjye mani nyine hari utudiro tujya dukinana nyine nawe urabyumva nyine nk'umuntu uri wenyine ntabwo ngomba kugira irungu ubwo rero we araza nyine akazana icyo kunywa tukinywera tukitamo tuji mani wowe turagiye kugera ahanga byanze bikunze kaze bite muhamagara sibyo noneho ubundi mubaza hageze uko biri kose sibyo byayibuzane turaza kubisangira sibyo cyawa kadori izuba rinameze nabi muhamagare ubwo yaba kaji ntari muhamagare numve yo bro wagwan man ugeze se oya kuri gate nyine kuri gate arafunguye nare uye nta kibazo tu hari n'umuci wanjye turi kumwe nizere kuzanye boro nyinshi zihagije ubundi wowe mani niwe wanjye wakintu mani gira vuba ukadore n'icyaka ndumva n'iki OG mani arambwiye ngo arageze ageze muri cross njyana ruguru agiye gukata yinjira mu gipangu ubwo rero mani bro shyuha wakintu shyuha uve muri biriya bintu by'inoza muri gereza y'iwanyu
mani barankanira tu. Mani cyakora mani wanyu ntabwo boroshye. Viye wawe no mani kwa viye ndamutinya shaho. Ari giye murebe n'ubundi oya rogenda vuga se. Mani uskaje nyanza kubasura ndemumva. Nimubona ngatavuga ndatanga ndamambira ati Ko nanjye nitwararika buriya mu rugo. Nanjye nitwararika ntabwo byazavamo rero njye ntabwo twebwe ngana garuko tumeze. Angambera amenye ibye akamenya ibyo nanjye nkamenya ibyanjye baba bari muri business. Yamen yarafunguye bro injira. Ememe. Neze bite mariji. mani zana izo ji twinywerese. Ngikinga amaji badaje waraki. Ariko ubundi emeye aba bagiye ngo bakuye ngamaji. Ani karori no wala ngongo. Ji mani zirakonje se. Ani moji mani zarakara gatero. Abo bakura hera. Abangabo baba bakuye he. Ziko wagira ngo ni baba bazi bagwani. Kuri bagwani uyamenya ari ibi. Bagwani zarazizi ibyo byaho gani mwana bashaka. Ntabwo baba bazi bagwani. Kandi mukubite n'ibintu by'abagabo. Ibintu by'abagabo shabi. Ako se mayiji. Zirakonje mani. Ikizo. Weza na mari sana reka ni karoti. Umutipe rwose abundi abagabo barokore baba bakuye he mwana. Mani. Urayibona wa kintu. Cyaza. Mani. Ntumbere ko wazanye agacupa kamwe mene. Oya ibyiza biri imbere. Ibyiza biri imbere rwose. Oya wirebe. Banzu nyereke mani ndesere Uganda. Ubundi ewana anga turaba. Kabisa. Tamo mani genje. Uyu mujise kumona. Yikadageze kumona yatungu. Ibyo bintu mani. Sinabwiye ngo ni karori mani dore nicyo cyacu kunywa kubwiraga bro. Ese nzabigenza. Rimwe nari mani ibyo bintu wapi kabisa tu. Ndetse kayisaje. Mani uragiye? Cha wapi wala. Amata yagera we. Wapi tu. Kandi nari nazanye komande za man bro. None se nkuriya mujibura wamukuye mwana muntu nazanye komande ya batatu. Man mureka agende man turazimba twenyine nta kundi. Abadage babaho wallahi. Kagiye mbanze mzambarire. Gutya si oji. Gutya turitamo. Nongere gutya se. Turabafata. Turabafata. Ubundi wekire ngukundira man wo mu rutandiro dushya. Kabindure ngire na gutya. Cyazo no gutya. Twatake Maiji kamata wayimenye se iyo ni yawe ngiye yanjye nayisoje cyazo wallahi twagiye man urakumva utese man watamu ahubwo se iki kigega ni ikigega cyazo man ni ikigega cyakuvunnye man sha gusa namushoreye uriya muji uriya murokora zanakira man bro uzi none ibifaranga miliyan man kugeza ngo iki gitondo nagiye kumara nshaka ko tuganira bro ya maji faranga really so ngeze ngo reba surebe zingizo uzanye kanya zarashira tujya kuzana izindi noneho ubu ngubu tugiye ku turajya mu bicu ni mu bicu mani minocere mbasi nari mani uriya nureba iyo ubashije kumbwira ngo katabanze tumuye no wumve ubashije kumbwira ngo iwanyu ni bahasi yanjye wayitsembye wayitsembye fo nabibitsa usitino no kirenze noneho turanywa tumwe twongere tumwe mu rugo amaze iminsi 2 bandurutse kandi bazamara nk'icyumweru buri mbaga turamara icyumweru cyose tunywa twita akora ababyeyi bawe se bambere ku isi ababyeyi barimo aho base n'ababyeyi man usanyine nuko banyihera ibicwa tu bugiye banyihera ibicwa nari asema nta bintu by'ibifenge bazaneze ibintu by'ibifenge mani biza nyuma ubanza ukamara bro ubundi wakagombye kubizana byose tukajya tubimanurira uri nyine urabona nakubwiye ko bizakubwiye ko nabyo bisaza die hard such big need nakubwiye ko biriya bintu bisaza ariko nyine iyo wamajije kwitamo wa uri ntabwo bisaza amazi byasajije nde bro ntabwo bisaza birakiza man bro nizere ko man ibi bintu wanyigishije wamenyereje
utazigera bibura. Imibare se usigaye ukarikira fresh se. Man, ngomba babuze amafaranga nta bicwa bamaye ugomba kujya wiranja man kubona bino biboro. Ni radiyo se cyangwa Twari nibagiwe ko man niwe bari guhamagara bagisaze. ntabwo ari njyewe mani. Iyo telefone mba nayishyize pembe. Dore ni Kazungu. Yo Kazungu! Kazungu dufitanye sho. Fata mawe sinzana bashyirira bya bintu bya parireri byishimo. Kazungu tugiye kuza muri show, umutipe agiye gukubitamo udukote. Twaje ntugire ikibazo, amafaranga waba banayafite. Ngo amafaranga ntabwo ari ikibazo, ahubwo baba jina bya byose birahari. Mwese ngo byajyana byose birahari. Umuhungu akunda n'ibyana bafite n'irari. Ubwo nyine nudakupa amayinite yawe ashire ngewe birandeba. Kwambara ya makoti tugende mwana. Kazungu urabona twashe. Twanze maremo karamu n'amazi. Ya kwambara se. Ubu kandi wabona ugiye kureba ndi kubusaku. Kwambara tugende. Ahubwo ngewe reka umva none se buriya ingofero bari ibyo biyambara. Akiri yambare nawe ube EG. Nawe ube EG. Araza kunsenyera inzu. Wese urubaka karizo wubatse. So wandi. Ambara tugende gaceza abandi babiri.